Haleluya, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Twishimiye guterana namwe muri iki gitondo. Twishimiye kubazanira ubutumwa bwiza buhumuriza umutima wawe, ubutumwa bwiza bukomeza umugenzi muri uru rugendo. Ijambo ry'Imana muri Zaburi 25 umurongo wa mbere n'umurongo wa kabiri: abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Bene data, kwiringira Uwiteka ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu cyiza cyane. Kwiringira Uwiteka biruta kwiringira abakomeye, biruta kwiringira abavandimwe. Bibiliya iratubwira ngo so na nyoko babasha kukwanga, ariko Imana yo ntabwo izakureka. Bibiliya iratubwira ngo Uwiteka Imana ntabwo izaturekera mu maboko y'ababisha bacu, ntabwo izaturekera mu mabisha y'abanzi bacu. Uwiteka Imana yadukunze urukundo rutangaje, urukundo rutagereranywa, igihe yemera gutanga umwana wa Yesu Kristo, nawe akemera kuza hano mu isi, akemera kudupfira, akadupfira turi abanyabyaha, kandi ari we umukiranutsi akiranuka muri byose. Mwene data, kwiringira Uwiteka ni ibintu byiza cyane, ni ikintu cy'ingenzi ku buzima bw'umukristo. Kwiringira Uwiteka ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko wiringira Uwiteka Imana ntabwo kugwa n'isoni. Biratubwira ngo bene ibyiringiro tubikoze isoni. Ubasha kwiringira umwana w'umuntu akaguhemukira, ejo akakuvamo. Ubasha kwiringira abakomeye, ejo bakagutenguha. Ariko niwiringira Uwiteka Imana, azakubaha bugufi, azabana nawe, kandi ntuzacogora, ntabwo uzanamuka mu rugendo. Nuko uza kwiringira Uwiteka, azakwambika imbaraga, azagushoboza ndetse mu rugendo, azakugaburira, azaguha ibigufasha byose kugira ngo ubashe gukomera. Nuko urushikama kandi ukomere. Wiringira Uwiteka, niwe munyamaboko, niwe uzagutabara. Nguko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Uwiteka akugotesha ingabo zo mu ijuru. Hari ingabo zo mu ijuru zikugose, hari ingabo zo mu ijuru utabasha kureba, hari ingabo zo mu ijuru utabonesha amaso, ariko zirakugose. Mwene data, uhura n'ibikomeye ukabona byitamuye, uhura n'ibikomeye ukabona byavuyeho, ukibaza impamvu byavuyeho. Nuko Uwiteka arimo kukurwanirira, Uwiteka arakurwanirira, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Mwene data, ndakwinginga kugira ngo ushikame wiringire Uwiteka, kuko abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Wiringira Uwiteka nawe ntuzanyeganyezwa, uzakomera, uzashikama. Nukuri rero usaba imbaraga, usaba Umwuka Wera kugira ngo agushoboze kandi ukwambike imbaraga, akunezeze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.